habwa ikuzo Nyagasani, icyubahiro, ububasha n'ishema. ihasingizwe Imana se w'Umwami wacu Yezu Kristu, yadusakajemo imigisha y'amoko yose ituruka kuri Roho mu ijuru ku bwa Kristu. Nguko yadutoreye muri wenyine mbere y'ihamba ry'ibiriho byose, kugira ngo tuzayobore imbere mu rukundo, turi intungane n'abaziranenge. Igihe nicyo mbere y'igihe ko tuzayobera abana yihitiyemo, tubikesheje Yezu Kristu. Ubwo nibwo yadushakiye ku buntu bwayo, kugira ngo uzahore isingizwe ingabire yaduhereye ubuntu umwana wayo w'umutima. Niwe dukesha ugucunguzwa amaraso ye, tukamurongera imbabazi z'ibyaha byacu, ku rugero rw'ubusendere bw'ineza yayo, ikaba yadusesekajemo ibigiranye ubuhanga n'ubumenyi bwose. Yaduhishuriye ibanga ry'ugushaka kwayo, wa mugambi wuje urugwiro yari ifitemo kuva kera, bizabuzuza ibihe bigeze, umugambi wo kurangiriza ibintu byose mu mutwaro umwe rukumbi, Kristu, ari ibiri mu ijuru, ari ibiri ku isi. Ubwo Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ihora no mu iteka ryose. Amen. habwa ikuzo Nyagasani, icyubahiro, ububasha n'ishema. nihasingizwe izina rya Nyagasani, ubu n'iteka ryose. Nimucyo dusingize Imana Nyagasani. Nimucyo dusingize Imana Nyagasani. Bayoboke b'Uhoraho, nimuhanike ibisingizo, maze musingize izina ry'Uhoraho. Izina ry'Uhoraho nirisingizwe, ubu iteka ryose. Nimucyo dusingize Imana Nyagasani. Kuva igihe izuba rirashe kugeza ubwo rirenga, nihasingizwe izina ry'Uhoraho. Uhoraho asumba kure amahanga yose, n'ikuzo rye rigasumba ijuru. Nimucyo dusingize Imana Nyagasani. Ninde wamera nk'Uhoraho, Imana yacu? Uteza ijabiro hejuru y'iyogera, maze akunama areba ijuru n'isi hasi ye. Ahagurutsa indushyi mu mukungugu, akavana umutindi mu cyavu, kugira ngo amwicaze hamwe n'abakomeye, abakomeye bo mu muryango we. Nimucyo dusingize Imana Nyagasani. Umugore w'ingumba amushakira inzu, akamugira umubyeyi wiziwe mu bana be. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka,
ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nimucyo dusingize Imana Nyagasani. Nihasingizwe izina rya Nyagasani, ubu n'iteka ryose. ubuvunyi n'ingabire bituruka kuri Uhoraho. Nyirigira ndakwizeye, niringiye ijambo ryawe. Nyirigira ndakwizeye, niringiye ijambo ryawe. Uhoraho, ndagutakambira ngeze kure. Uhoraho, umva ijwi ryanjye, utega amatwi ijwi ry'amaganya yanjye. Uhoraho, uramutse witaye ku byaha byacu, Nyagasani ninde warokoka? ariko rero usangamo imbabazi, kugira ngo baguharanire icyubahiro. Nyirigira ndakwizeye, niringiye ijambo ryawe. Nizeye Uhoraho n'umutima wanjye wose, nizeye ijambo rye. Umutima wanjye urarikiye Uhoraho, urusha uko umurariza ategereza umuseke, rwose kurusha uko umurariza ategereza umuseke. Israeli nizeye Uhoraho, kuko ahorana imbabazi, akagira ubuntu butagira urugero. niwe uzakiza Israeli ibicumuro byayo byose. Nyirigira ndakwizeye, niringiye ijambo ryawe. Ubaho Imana Data, na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ubawe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Nyirigira ndakwizeye, niringiye ijambo ryawe. ubuvunyi n'ingabire bituruka kuri Uhoraho. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere ya Petero intumwa. Ahasigaye nimutekereze ibihuje, mugirirane impuhwe, mukundane urwa kivandimwe, mube abanyambabazi kandi mwicishe bugufi. Ntimukiture undi inabi yabagiye, cyangwa ngo nabatuka mumusubize.
ahubwo mwifurizanye umugisha, kuko ari cyo mwahamagariwe, kugira ngo muzahabwe umugisha w'umurage. Iryo ni ijambo ry'Imana. dushimire Imana. nishyize mu biganza byawe nyagasani, niyo uducungura nyagasani, mana y'ukuri. Uhoraho yangiriye ibintu by'agatangaza, Izina rye ni ritagatifu. Tusingize Imana yaduhaye ibyiza, iduha ubugingo bw'iteka. Roho yanjye irasingiza Nyagasani, n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye. Ubwo yitegereje ubukene bw'umuja we, bwose bw'umusekuruza yose azahita umuhire. Nuko nyir'ububasha yangiriye ibintu by'agatangaza, izina rye ni ritagatifu, kandi abamutinya bahiriwe. Uko amasekuruza agenda asimburana n'amasekuruza, yerekanye imbaraga zimuri mu maboko, yatatanyije abikuza mu bitekerezo by'umutima wabo. yananuye abategetsi bakomeye bava ku ntebe zabo, baza kuza abakene. Abashonje yabagwirije ibyiza, maze abakira basezerera amaramasa. Yataba Israeli umugaragu we, kuko yibutse impuhwe ze. Nuko yari yarabibwiye abakurambere bacu, agirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka. Uwawe Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nuko bisanzwe iteka uwawe n'uburi iteka ryose. Amen. Dusingize Imana yaduhaye ibyiza, iduha ubugingo bw'iteka. Uhoraho yangiriye ibintu by'agatangaza, Izina rye ni ritagatifu. dusabe Imana umubyeyi wacu
ukunda abana be kandi ntiyirengagize amasezerano yabo, tumubwire twiyoroheje tuti: Nyagasani utwiyegereze. Mana y'urukundo, wongeranye n'umuryango wawe isezerano ry'iteka, dufashe kwibuka ibitangaza byawe, tubisaba Imana. Nyagasani utwiyegereze. Kiliziya yawe ugiye kujya mbere mu rukundo, kandi abakwemera ubakomeze mu bumwe no mu mahoro, tubisaba Imana. Nyagasani utwiyegereze. Nyagasani, dore kutakwirengagiza mu mitunganyirize y'isi, maze imigirire yacu ihuze no gushaka kwawe, tubisaba Imana. Nyagasani utwiyegereze. Ohereza abakozi mu murimo wawe, kugira ngo izina ryawe rimenyekane mu miryango yose, tubisaba Imana. Nyagasani utwiyegereze. Abapfuye bahekurewe uruhanga rwawe, natwe uduhe kuzasangira nabo umunezero w'ubwiza bwawe, tubisaba Imana. Nyagasani utwiyegereze. Izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none. Dawe, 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 uri mw'ijuru, utubabarire ibicumuro byacu, nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Dawe, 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 uri mw'ijuru. Dusabe. Mana itumurikira, duhe gutsinda imitego y'umwanzi muri iri joro, maze ejo mu gitondo tuzahimbarirwe imbere yawe, tugushimira muri Yezu Kristu umwana wawe n'umwami wacu. Amen. Imana iduhe umugisha, iturinde ikibi cyose, kandi izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amen. Dusingize Nyagasani. Dushimire Imana. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.